Ibihe byiza kuri mwese mwahisemo gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya tubagezaho amakuru, akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Ruhango, ari umugore wagiye gukina imikino y'amahirwe izwi nk'ikiryabarezi, birangira amafaranga ari yazanye gukinisha mushiranye, byatumye ateza akavuyo gakomeye kugeza aho yaje kumenagura ibirahure. Naho mu karere ka Burera, bazwi ku izina ry'abarembetsi, baravuga ko basabwa ruswa y'ibihumbi 30 n'abayobozi b'imidugudu kugira ngo babashyire ku rutonde rw'abagomba guhabwa inkunga. Hanze y'u Rwanda, mu gihugu cy'u Burundi, grenade yatewe mu nzu yerekanirwagamo sinema mu mujyi wa Bujumbura, yakomerekeje abagera kuri 16. Naho amatora ya perezida yarateganyijwe mu gihugu cya Libya ku munsi w'ejo kuwa gatanu, yasubizwe kuko umwuka uri mu gihugu kuri ubu utatuma aba mu mucyo. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola, ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma, tubahaye ikaze. Reka mbibutse kandi twaye amakuru yo kunywa live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube, hose ni BTN TV Rwanda. Munyemeye amakuru twabategure tuyahere kuri iyi nkuru. Aho ikigo cy'igihugu gishinzwe iteganya gihe Meteo Rwanda cyatangaje ko mu gice cya gatatu cy'ukwezi kukuboza umwaka wa 2021, iteganya gihe ryo kuva ku itariki ya 21 kugeza ku itariki ya 31 kuboza uyu mwaka, mu Rwanda hateganyijwe imvura iri hagati ya milimetero 30 na 150, ikaba iri hejuru y'ikigero cy'imvura isanzwe igwa mu gice cya gatatu cy'ukuboza. Imvura iteganyijwe hagati y'iminsi 4 n'iminsi 7 ikazaba ari nyinshi y'ikigero cy'imvura isanzwe igwa mu kuboza igice cya gatatu. Izaturuka hanini ku mitere ya buri hantu, izatizwa imbaraga n'imiyaga izaturuka mu kiyaga cya Victoria no mu ishyamba rya Congo. Imvura nyinshi iri hagati ya milimetero 130 na 150 iteganyijwe mu turere twa Nyamasheke na Rutsiro, ndetse no mu majyaruguru y'akarere ka Nyabihu. Ibice byinshi bisigaye by'intara y'Iburengerazuba, mu majyaruguru y'uturere twa Gakenke, Rulindo na Gicumbi, mu burengerazuba bw'uturere twa Musanze na Nyagatare, ndetse no mu majyepfo y'akarere ka Burera, naho hateganyijwe imvura nyinshi ariko iri hagati ya milimetero 110 ndetse n'130. Imvura iringaniye iri hagati ya milimetero 30 na 110 iteganyijwe hasigaye hose mu gihugu. Imvura nyugereranyije n'ahandi mu gihugu iri hagati ya milimetero 30 na 50 iteganyijwe mu bice byinshi by'akarere ka Rwamagana, mu burasirazuba n'amajyepfo y'akarere ka Gatsibo, mu majyaruguru y'akarere ka Kayonza no mu majyepfo y'akarere ka Kirehe. Imvura iteganyijwe hagati y'iminsi 4 n'iminsi 7 muri iki gice cya gatatu cy'ukuboza, bitewe no kwiyongera kw'imvura mu mpera z'ukwezi. Irangira ry'imvura y'igihembwe cy'ihinga ryari riteganyijwe muri uku kuboza rikaba riteganyijwe hagati y'ukwezi kwa Mutarama 2022. Abahinzi barashishikarizwa gukoresha aya makuru yiteganya igihe birinda igihombo cyaturuka ku mirimo y'isarura ndetse n'iya nyuma y'isarura. Imvura ikaba iteganyijwe iri hagati ya milimetero 30 na 150 niteganyijwe mu gihugu mu gice cya gatatu cy'ukwezi kukuboza. Mu yandi makuru twabateguriye ko tuyakomereze mu karere ka Gatsibo, aho abahinzi bahinga umuceri bibumbiye muri koperative ya Ntende bageze mu zabukuru kuri ubu bashimira ko nabo kuri ubu batekerejweho basigaye bahabwa amafaranga ahabwa abageze mu zabukuru, aho ngo buri kwezi bahabwa amafaranga ahagera ku 60,000. Byinshi kuri inkuru na mugenzi wacu Jean Paul Imanirankunda. Ibyiza dufite muri iyi koperative ni byinshi. Tugira ikigega nyunganira. Iyo umuntu agize ikintu kikubaho gato ureruka nkabaka uwo mwanya bakakwandikira 50,000 ukabijyana, nkaba nariteje imbere muri buri kimwe cyose ku buryo mfite nk'itangamata amaritira 3 mu gitondo ndayagurisha. Aba ni bamwe mu basaza baganire na BTN TV ubwo bahabwaga amafaranga y'izabukuru abafasha kwinjira mu bihe by'iminsi mikuru neza, ndetse no gusoza umwaka amahoro nta kibazo cy'amikoro bafite. Bakaba bavuna sambwe bishimira ibyo barimo kugenda bakorerwa na koperative bahaye amaboko, ubu nabo bakaba barya ingufu zabo batanze. Ibyishimo afite nuko leta yadushyireho cya gishanga kugira ngo kidufashe, koko kiradufashije kubitaho n'abayobozi beza, rero batoranya abasaza badafite intege bakadushyiraho amafaranga adufasha guhinga. Ikindi nashimiye abayobozi bacu umwanya wo kugira ngo baduhe byinshi twihariye, dukwiye kubifatanya na bagenzi bacu rwose barebye kure barakoze.
kubona ubuhinzi bw'umuceri butwibuka na leta nziza reka twibuka ikamenya abasaza ikabaha akabanda k'abasaza ikadushakira uburyo twazasaza neza kandi natwe twarabyishimiye dutangira guhinga iki gishanga cyanende twarishimye cyane tugira comparative yitwa comparative ko prolinhende yatugiriye akamaro igihe cyose igitangira yatumye muhinzi yiteza imbere kugeza na n'izi saha umuhinzi w'igishanga cyantende ahagaze neza nta kibazo mfite ndu umuntu udafite umugabo ariko mfite abana ariko abana mfite ni bakuru ntabwo bize ariko abuzukuru bariga nta wuri karamu mbese numva cooperative nta kintu na ninzu mfite ubu ngo birakuze ariko nteganya ko ngomba kubaka indi nkoresheje amafaranga avana mu gishanga nayo mvana muri iyo nka nakuye muri cooperative abakecuru n'abasaza bakomeza bivuga imyato y'ibyiza bamaze kugeraho yewe dore kubu yaba mituweli na minerivari y'abanyeshuri byabaye ibisubizo kuri bo kuko cooperative byose yabyishyizeho nta kabuza cooperative icyo maze kugeraho mu byukuri nubwo ariho ngitangira ariko noneho nizeye yuko izakomeza kunteza imbere umva rwose uwo muceri giye twasaruye ndawubona sinifuza umuceri nkawurya nkumva rwose n'ukuri n'abahagariye comparative batwitaho ntabwo baduterana bahora baduteganyiriza ikigega cy'abanyeshuri bacu na ukivuna kavuga ngo nk'umwana wanjye arasara amafaranga yajyana mu ishuri ndayakura he none araza hano nta kundi akagenda kuri konti bakishyura ahuzereza bakazayakataho warumbya bakazategereza mpaka itabaza habusi cyambere ubu ngubu amajyambere ari ku bana bacu niba tuyashakisha ni nabo bayagezeho nangwa agezweho mu gihe se ubonye agiye ku ishuri batari bumwirukane ubwo ntunezerwa mitiweli rwose umuntu araza uravuga uti abantu bajye murabazi turi mu mashini uti nimuyohereze ibyo rwose ni nk'umukino ibyo ntibikina nta nubwo bikina bihije kujya ni ibintu byoroshye cyane Rugwizangoga Elize ni umuyobozi wa koperative ya Koprolintende yagarutse ku mpamvu yatumye batekereza ku gushyiraho amafaranga y'akabando k'izabukuru ngira ngo urabizi bajya bavuga ko umuryango wabuze umukuru urazima ntabwo dushaka kuzima twebwe niyo mpamvu duhora dushaka igituma bano bakecuru n'abasaza tubagumana dutekereza rero kubashyiriraho amafaranga y'ubwizigame ariko wagera kuri iriya myaka ugatangira guhabwa pansiyo cyangwa se bo bayise ngo ni akabando k'izabukuru niko bayise byadufashije rero ngira ngo mwabonye ko dufite abakecuru n'abasaza barenga 250 bari guhabwa amafaranga ngira ngo uyu munsi tubahe amafaranga agera kuri 6 million ariko igikorwa kuva cyatangira tumaze kuba amafaranga akabakaba muri 20 million. Ni igikorwa cyiza ngira ngo iyo umuntu yakoze akagera mu zabukuru mu byo yiteganyirije muri leta ahabwa pansiyo natwe niyo nzira turi kwerekezamo ko abanyamuryango bacu batazajya basaza gutyo ngo batahe cyangwa se baducike muri koperative kubera ko bashaje batagishoboye guhinga ariko bagomba kujya bahabwa ku byo bakoze kandi mu by'ukuri turabona turi mu nzira yabyo kandi tubikora neza aba bakecuru n'abasaza nubwo bahabwa amafaranga y'izabukuru ntabwo baba bacutse kuko koperative y'ubwayo ikomeza gahunda yo kubahingishiriza bakajya babona amafaranga ajya ku makonti yabo byose bikozwe na koperative ubundi hakavanwamo amafaranga aba yashowe ibyishimirwa n'aba basaza n'abakecuru Koperative ikaba ikomeje urugamba rw'iterambere ry'abanyamuryango ngo intego ni ukujya mbere nta gusubira inyuma. BTN TV mu karere ka Gatsibo muri Koprolintende mu bahinzi b'umuceri Narimana Irankunda Jean Paul. Arakoze mugenzi wacu Jean Paul Imana Irankunda mu yandi makuru twabateguye ko tuyakomeze mu ntara y'Iburengerazuba. Aho polisi y'igihugu ikorera mu karere ka Rutsiro yafashe umumotari witwa Imana Leonard w'imyaka 32 y'amavuko
yafashwe hatwaye moto ifite icyangombwa cy'ubwishingizi cy'igihimbano, akaba yafatiwe mu murenge wa Ruhanga, kagari ka Nyakarere, umudugudu wa Kayove. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CP Bonaventure Twizere Karekezi yavuze ko wiringiye Imana yafashwe n'abapolisi bashinzwe umutekano mu muhanda ubwo bari mu kazi. Yagize ati abapolisi baramuhagaritse bamusaba ibyangombwa arabyerekana, ariko bageze ku cyangombwa cy'ubwishingizi bakigiraho amakenga. Ati barashoze basanga icyo cyangombwa cyanyujwe mu mashini bagisubiramo bahindura amatariki. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba yaboneyeho gukangurira abantu kwirinda ibyaha ahubwo bakanyura mu nzira zemewe n'amategeko. Yagize ati uriya muntu yahinduye icyangombwa cy'ubwishingizi yirengagiza ko n'ubundi ikoranabuhanga ryari kuzabigaragaza iyo aramuka agize ikibazo gisaba ko agenzurwa kiriya cyangombwa, cyane ko yari yaragihinduye ku buryo bugaragara kuko ari umukono na kashe bigaragara ko atari umwimerere. Wiringiye Imana yahise ashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukorera muri sitasiyo ya polisi ya Ruhango kugira ngo atangire iperereza hashakishwe uwamufashije guhimba kiriya cyangombwa. Nawe ku bijyanye n'itegeko, itegeko nimero 68/2018 ryo kuwa 30/8/2018 mu ngingo yaryo ya 276 rivuga ko umuntu wese uhimba cyangwa uhindura mu buryo ubwo ari bwo bwose inyandiko cyangwa ikindi kintu cyanditseho igitekerezo ashyiraho umukono cyangwa igikumwe bitari byo, yonona inyandiko cyangwa imikono, hasimbuza abantu abandi, ahimba amasezerano, imiterere y'ingingo zayo, igitegetswe gukorwa cyangwa icyarangije kwemeranywa kuri ubwo habakoze icyaha. Iyo bihamijwe n'urukiko hanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda hatari munsi ya 1,000,000 ariko atarenga 5,000,000 cyangwa se kimwe gusa muri ibyo bihano. Nyuma yaho umuguriye gukora gutegura indyo yuzuye ko nta kintu ugeze umbwira. Wabonye nta kigenda se? Se nawe wigiza nkana. Gusa niwe nako umuryango washari ikintu cyahindutse. Ndakibona pe, abana barasa neza. Nibakirwaragurika bafite ubuzima bwiza pe. Ariga se nibyo gusa. Wese ntuzi ukuntu uriga guhondobera wagira ngo ariwe natsetse. Babyeyi, indyo yuzuye ni isoko y'ubuzima buzira umuze. Ijambo ry'Imana ritwibutsa ko dukwiye kurinda imibiri yacu tukayitaho dufata amafunguro dufitiye akamaro kandi tukayafatira ku gihe. Icyiza ni uko buri muntu wese ashobora kubona indyo yuzuye ijyanye n'ubushobozi bwe. Indyo yuzuye igizwe n'ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. BTN Event Live, uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nk'ubona ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na Private Link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane, waduhamagara kuri 0788452045 cyangwa 0788662648. BTN turayoboye muri serivisi za live. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV na amakuru yo kunywa live ku mbuga nkoranyambaga zacu Facebook na YouTube, hose ni BTN TV Rwanda. Munyemeye tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango, aho hari umugore wagiye gukina imikino y'amahirwe izwi nk'ikiryabarezi, birangira amafaranga yari yazanye gukinisha mushiranye ibyatumye yasubira mu rugo rwe hakajya kugurisha ikibwana cy'ingurube nayo yazanye, biza kurangira kiyamuriye ibyatumye ateza akavuyo gakomeye kugeza naho yaje kumenagura ibirahure. Byinshi kuri uyu muntu mugenzi wacu Mahoro Samson. Ahagana saa yine za ninjoro nibwo umunyamakuru wa BTN TV yararirwa gati mu mujyi wa Ruhango, maze abona rwambikanye ku mugore wafataga amabuye ayatera ku nzu ikinirwamo imikino y'amahirwe izwi nk'ibiryabarezi, ari kugenda ateragura amabuye mu birahure by'iyo nzu. Uyu mugore tutashatse kuvuga amazina ye ngo yazindutse mu masaha mu gitondo aje gukina uyu mukino w'amahirwe, maze ngo voka yari afite ngo amaze kuzicuruza araza akina uyu mukino w'amahirwe, ngo ibyatumye ariko asubira
mu rugo maze ngajya kugurisha gakoko yarafite nabwo ngaragaruka komeza gukira umukino w'amahirwe rimwe na rimwe ngakaza kujya ubundi akaza no kuribwa ibyatumye ndi gakomeza gukina umukino amafaranga yose yarafite nabwo ngaza kumucirana ngaza kuguza amafaranga 3000 maze ngaratega subira wabo mu muhanga aha ni mu murenge wa Mbuye ngaragenda gurisha ikibwana cy'ingurube dore ko ngo yari yahishije n'urwagwa narwo ngaza kurugurisha agaruka mu mujyi wa Ruhango afite amafaranga menshi ngakomeza kino umukino w'amahirwe ngarebe ko yakirira amafaranga menshi yatubwiye ngo wampa icy'umunani icy'umunani yagishizemo irabye telefone ngo ari mubona mu muri kadi ayigwakireze 3000 kandi iyo telefone ko rwayibonaga rego yari ihagaze nka 8000 bihuriyemo none arasaza rayinanga nako bamuriye kabisa hey nta kamba bamushyizemo hey Ntanu wamufashe ku ntege ngo asakine. Ntanu wamuteruye. Ikenye iyo wishyiriye urupfu rurakwica wangu. Gye wabuze ubwenge. Ntuje no ku mugabo wawe ntugagurishije itungo mu rugo. Ni nkoko urumva. Ntanu ugashyiriye n'uwo mugabo. Ari n'abana. Urumva Garafre. Wewe nta kamba bamushyizemo igihe ubuze ubwenge n'Imana irakwanga. Kimaze kumurya. Amoyamo cy'umunani yese afata amafaranga. Telefone ari kwatrisa yarimo muri kadi amaze kwishyura na telefone angije aravuga ati ngo gurisa ikindi gihombo agwira wa manager wari hariya namuhe igihumbi abazamwungukira ngahera azamwukira amafaranga 3500 mugabo aravuga ati ngendemenya gufata interview yaguhangiyeho nta kibazo gifite muramo paswa umbwire paswa biremo zayikuriyemo nunyungukira uzagira utwara ibyawe wakoraga iyi nkuru uyu mugore yari ari kurira ateragura amabuye gusa ndetse yanze no kuvugana n'itangazamakuru aho wasangaga ari kwivugisha ngo umugabo wanjye aranyica bitewe n'amafaranga yose ngo yazanye gukina iki kiryabareze ubwo twakoraga iyi nkuru nibwo urwego rw'umutekano rwaje gufata uyu mubyeyi wari waje gukina umukino w'amahirwe uzwi nk'ikiryabarezi aho yaje kujyanwa kuri sitasiyo ya polisi ikorera mu murenge wa Ruhango ubwo twaganiraga n'umukozi wa Bonanza ngariyo kampani ikini imikino y'amahirwe yatubwiye ko ngo uyu mugore yaje mu masaha mu gitondo ngo ubwo yamugeragaho yamugezeho saa mbiri za mu gitondo maze ngarakomeza arakina ibyatumye ariko amafaranga yose yari yazanye yose yaje kuhashirira gusa uyu mukozi nanone avuga yuko ngo uyu mugore kamufata nk'umugore utazi kunyurwa ngo bitewe n'uko yari yariye amafaranga 15,000 ngo ariko yanga kugenda ngahubwo arakomeza arakina nibwo ngo yaje gutera mane atangira kurwana ashaka kumenagura ibi byuma bikina imikino y'amahirwe yaje mu gitondo afite base ya avoka agiye gucuruza araza arakina akinye afite icyo kijana kiramuke asaba ko namuguriza amafaranga kugira ngo nagurishe avoka aze anyishyure ayumugurisha ndayamuha arakina kiraya ajya gucuruza avuka zicyo arangije kuzicuruza yanga kunyishyura yaje kunyishyura uko arongerera yakiniye nibwo yambwiye ati noneho rero mpa amafaranga ntege ntahe nje kukuzana amafaranga yawe zaniye amafaranga yanjye agomboreye telefone yari yagwatirije afite n'andi mafaranga menshi avugaga avuye kugurisha ingurube aho kugira ngo yongere atahe y'amafaranga andazanye nayo arakine ayakiniye akiramuhereza icyo amafaranga agera ku 15,000 aho kugira ngo ko yari amaze kugombora abonye n'igishoro ye yatanze n'inyungu yayibonye yanga gutaha guma akina ashyiramo arakomeza arakina bibaye saa 3 na 45 abwira ati tumenye amasaha saa 2:45 z'ijoro tumenye amasaha arageze dufunga saa 3 tugiye gutaha umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango ngo tumubaze byinshi ku by'iki kibazo nyamara kugeza aya magingo ntagara twitaba gusa iyo aza kutwitaba twari kumubaza by'uru rugomo uyu mugore yaje gukora amenagura ibirahure by'iyi nzu gusa nanone ibi si ibintu bisanzwe kubona umubyeyi azinduka mu masaha mu gitondo aje gukina imikino y'amahirwe maze akagenda aribwa ariko nyuma akajya kugurisha n'amatungo dore ko uyu mugore yari yahishije n'urwagwa nyamara amafaranga yose yari yazanye byaje kurangira ayariwe yose iyi
ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ni mu karere ka Ruhango, mu ntara ya Majyepfo. Arakoze mugenzi wacu Mahoro Samson mu yandi makuru twabateguye katuye akomereze mu ntara y'Amajyaruguru umurenge wa Rugarama mu karere ka Burera ahabazwe ku izina ry'abarembetsi aba bahoze bakora ubucuruzi butemewe bwambukiranya umupaka uhuza u Rwanda na Uganda bavuga ko basabwa ruswa y'ibihumbi 30 n'abayobozi b'imidugudu kugira ngo bashyirwe ku rutonde rw'abagomba guhabwa inkunga yo gufasha abahoze ari abarembetsi inkuru irambuye na mugenzi wacu Gaston Nirembere. Ni bamwe mu baturage bo mu murenge wa Rugarama wa karere ka Burera bakoraga ubucuruzi butemewe bwambukiranya umupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda bazwi ku mazina y'abarembetsi abafozi abacuracora n'ayandi aba baturage baravuga ko nyuma yo kugirwa inama yo kutongera gukora ubucuruzi kubera ibibazo bikomeye bahuriramo nabyo ngo leta yaje gutanga inkunga yo gufasha abakora ubwo bucuruzi kugira ngo bashobore kwiteza imbere ndetse no kwihangira umurimo aho buri wese yagombaga kujya ahabwa amafaranga 150,000 cyakora aba baturage baravuga ko umuturage utarabonaga amafaranga 30,000 yaruzwe guha bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze ngo ntabwo yashoboraga gushyirwa ku rutonde rw'abagomba guhabwa iyo nkunga nk'uko bamwe muri aba baturage babigarukaho amafaranga gahunda yayo yaje buno vuba nubwo nabwiye ya mudugudu ntitwandika nkareba ko nabona urushoro nanjye ngakorera ina mudugudu aravuga ngo mbese muzi ko bamudugudu hari imishahara bagira utarabonaga amafaranga ngahe bamudugudu ruswa ntayo yigeze abona bajye baya abantu bakomeye bari gutanga ruswa bakayaba amadugudu bakabandika bari banyanditse ntabwo ati niba udafite aya mafaranga n'aya ati ntagomba kujyamo bakavuga ati impereza tarani habayemo gutanga ruswa nicyo cyatumye tutayabona bari kuyaha abantu babakire bifashije kandi amafaranga aragenewe iki abarembetsi bajya i Buganda Ikifuzo cy'aba baturage barasaba inzego zo hejuru kujya zikurikirana neza maze zikareba niba ibyo baturage bagenerwa bibagera uko bikwiye. Ubundi ubuyobozi nubwo nukugira gute no kugenda muntu za mu baturage. Bukigisha n'abayobozi bose kuko bayigeze gusura abaturage. Turasaba kunywa umwebwe nk'amwe babanyamakuru ngo mugende mutuvuganire. Mumara kutuvuganira. Niba yo mafaranga ashinzwe kugira ngo tuje turayabona ruko tutanze ruswa umuyobozi w'akarere ka Burera madamu wanyirigira Marie Chantal avuga ko nubwo ayo mafaranga yarakenewe na benshi ndetse bigatuma n'abifite bayararikira ngo bishobora kuba aribyo byatumye uburyo ayo mafaranga yatangwaga bitavugwaho rumwe n'abaturage gusa ngo biramutse bigaragaye ko hari umuyobozi mu nzego z'ibanze watse ruswa abaturage kugira ngo abone kubashyira ku rutonde ngo azakurikiranwa ikigaragara ni uko ari amafaranga yifuzwaga n'abantu benshi nawe urabyumva amafaranga aje ari impano ntabwo ari inguzanyo abenshi bashakaga rero kuyahabwa iyo rero abantu bose bayashaka ntibabashe kuyageraho birumvikana hari uvuga ati yenda kuba ntayahabona kubera iyi mpamvu ntabwo rero njye nahamya ko hari ikibazo kirimo mu mitangire yayo gusa yenda waba afite andi makuru agaragaza ko hari icyo cyaba cyarabayemo yabigaragaza kandi n'umuyobozi waba yarabigizemo uruhare yakurikirana iki kibazo cyo kutavuga rumwe ku mitangirwe y'amafaranga agenewe abahoze n'abarembetsi ndetse n'abandi bakoraga ubucuruzi bwa magendo bwambukiranya umupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda si muri uyu murenge wa Rugarama gusa kivuzwe kuko no mu yindi mirenge y'aka karere ka Burera ikora ku mupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda naho hagiye humvikana bene ibyo bibazo Gaston Nirembere BTN TV arakoze mugenzi wacu Gaston Nirembere tukiri makuru avugwa hano mu Rwanda mu minsi 7 gusa ishize ubwo ni icyumweru kimwe mu Rwanda hose habonetse abantu bagera ku 189 banduye icyorezo cya COVID-19 muri aba abagera ku 366 nabo mu mujyi wa Kigali gusa Minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel aherutse gutangaza ko imibare igaragaza ko kuri ubu mu mujyi wa Kigali nibura mu bipimo 100 bya COVID-19 bifatwa abonekamo abantu 46 banduye ngo bavuye ku bantu 5,100 babonekaga mu gihe cy'ibyumweru 3 bishize gusa mu kiganiro yahaye RBA kibandaga ku ngamba zafashwe na guverinoma mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira rya COVID-19 Minisitiri Ngamije yavuze ku bwandu bw'iki cyorezo bwongeye kwiyongera kubera ko abantu batagikurikiza amabwiriza ariyo mpamvu ingamba zakomeje gukazwa yagize ati mu mibare y'impuguke mu gukurikirana ibyorezo mu byumweru 3 bishize twari dufite abantu bari munsi ya 5 mu bantu 100,000 bapimwe
aricyo gipimo kigaragaza ko icyorezo kiri hasi ntabwo kiba cyashize ariko kiba kiri hasi. Ati twavuye kuri icyo gipimo cy'abantu bari munsi ya 5,100 ntitwajya no hagati y'abantu 5 kuri 25 ahubwo ubu turaharenga, ubu turi ku bantu 46 mu bantu 100,000 bagaragayeho ubwandu bwa COVID-19 mu gihe kitarenze iminsi 10 gusa. Atuku kwiyongera gufite umuvuduko ungana gutya mu minsi 10 gusa n'ingaruka zo kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Kubera ubwiyongere bwa COVID-19 mu mujyi wa Kigali hafashwe ingamba zikomeye arimo kuwinjira n'usohokamo mu modoka rusange agomba kuba yarikingije, nako kandi bimeze kubajya mu tubari, insengero n'ahandi hahurira abantu benshi. I Kigali habarwa abagera kuri 91.7% bahawe inkingo zombaho kuri ubu. Hari gutangurwa kabiri ku bana bari hagati y'imyaka 12 na 17 bari mu bigo by'amashuri, ndetse n'urukingo rwa gatatu rushimangira kuba amaze amezi 6 bahawe urwa kabiri. Dukomeze twirinde, tuzayitsinda. Magaze ma Colombi ti terwe ishema no kurimba uwambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbera gahabwa ijambo hakomeye. Nawe rero hanyura no mucyo muri costume sur mesure, amashat slim fit, urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara, amapantaro n'ama jeans azira gucuye, ama t-shirt n'ibindi original. Magaze ma Colombi yivanira iburayi. Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 0788 68 73 74 na 0778 54 37 08. Ntucikwe kuri Novelas TV. Nitwa Carmen. Iyi ni inkuru y'uburyo nageze muri Afrika. Carmen afite urukundo ndetse n'ibyiyumviro byo kwibera muri Afrika. Kibabaje ariko kugira ngo bigereho agomba kubirwanira. Irebere byihariye urugendo rwa Carmen na Julia muri seri nshya yitwa De Vie kuri Novelas TV kuri channel ya 33. Kugira ngo utacikwe n'ibyiza, gura ifatabuguzi ryawe rya Canal Plus uyu munsi ukoresheje MTN Mobile Money. Aho ukanda akanyenyeri 182 3 4 akadirisha. Ku bindi bisobanuro, gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 22 00. Noheli ishyushye na Yes Phone, kimwe na Phantom X. Twabazaniye Come On 18 na Come On 18 Premier zihuje kugira rame ya gigabyte 8 n'ububiko bwa gigabyte 256 n'izindi nziza cyane ku giciro cyo hasi, kandi iyo uguze imwe uhabwa indi ya kabiri. Tutibagiwe izindi mpano zishimishije, uhabwa ukimara kugura ukanashyirirwamo antivirisi hifashishijwe imashini yabugenewe. Uguze wese ahita ashyirwa muri tombora y'ibihembo bihebuje nka moto nshyashya, miliyoni y'amanyarwanda, televiziyo, frigo n'ibindi. Wadusanga mu mujyi iruhande rwa City Plaza cyangwa Nyabugogo iruhande rwa Airtel Center. Hose harangwa n'igitelefone cya rutura kimanitse ku iduka cyanditseho Yes Phone. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 211 325. Muri Yes Phone umukiriya ni umwami. Komeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV. Buri mwaka tariki ya 19 hizizwa umunsi w'ubucukuzi. Bamwe bakora umurimo w'ubucukuzi barishimira kuba umurimo bakora warateye imbere ku buryo wahinduye imibereho yabo, nubwo bagaragaza ko hakiri abakoresha batubahiriza amategeko agenga umurimo mu Rwanda. Ntibaha abakozi ibyo bemererwa n'amategeko ngo bakanyereza ibibagenerwa. Celestin nawe irusha amaboko. Ubundi buri mwaka ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere mu Rwanda RGB kigenda gishyira hanze ubushakashatsi kiba cyakoze ku bijyanye n'uburyo abaturage babona serivisi nziza abaturage bagenda bahabwa, cyangwa se uko abaturage bibonamo ubuyobozi n'uko bakirwa. Muri uyu mwaka akarere ka Kamonyi kaje ku mwanya wa nyuma. Ni ibintu bamwe mu baturage b'aka karere bavuga ko ngo barambiwe na serivisi zitameze neza bagenda bahabwa, ko ngo iki kibazo kigomba gucika burundu. Bagiye banenga abayobozi babo kenshi, n'ubu bamwe barabigarukaho bagira bati: nagiyeyo ndi umusaza mfite imyaka 63 ndi umupasiyone ubwo ndahembwa muri cyose siyasi. Ubwo nagiye umuntu anyambura 30 njya kurega umudugudu
urasinyira n'akagari karasinyira none ngiye kwa ka televiziyo twari benshi bahita batwirukana ngo nejo heza umuntu utaje muri ejo heza urataye bahise dutaha ubwo narabyihoreye ariko singegiye nyine n'abaturage bose bahise bigendera barakwirukana ngo nejo heza twifuza yuko umwami w'abanyamakuru wacu bariza ibyo bintu uko bataduha serivisi nziza ejo heza se wenda ni byiza nkatwe babasaza se ejo heza yatugeza kuki ikibazo ari ku buyobozi bw'akarere ka Kamonyi iyo babajije cyangwa by'umwihariko ubu buyobozi bushya buvuga ko butagomba kubigeraho bwonyine ahubwo ko ngo bagomba gufatanya n'aba baturage baba bavuga ibi ndetse n'abayobozi mu nzego z'ibanze bagaha umuturage ijambo binavuga ko ngo bagende babafasha muri byinshi umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silver akabavuga ko ngo uyu mwanya batawukeneye ubu ngo bagomba kuva ku mwanya wa nyuma bakaza ku mwanya wa mbere aho ngo yafashe ingamba yuko ngo bakora nka ekipe no kuvuga ubuyobozi ku karere mu murenge mu mudugudu kugera ku kagari no mu isibo ngo bakagenda bafatanya aho yabigarutseho ubwo bahise banafasha aba bayobozi b'ibanze ni ukuvuga abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari mudasobwa cyangwa se kompiyuta zigomba kubafasha mu gukora aka kazi ngo ariko ntibazongere kumva umuturage atakabene aka kageni birashoboka ko hari serivisi zitatangwa neza hirya no hino byanatumye tubasha nyine kugera aho ngaho ariko hamwe n'izi kompiyuta babonye ndibwira yuko bigiye kubafasha ko hari aho basanga nyine rimwe na rimwe bagira ikibazo cy'imashini bikabagora ugasanga serivisi iragenda gake ariko uyu munsi igiye kwihuta noneho turizera ko ubutaha rwose serivisi abaturage bagiye kurushaho kwishima turakoresha imbaraga umunsi ku munsi turaganira n'inzego zitandukanye guturuka ku karere kugera ku isibo ko inzego zubatse zikurikirana turifuza ko twaba aba mbere niyo ntego ariko kandi nyine birashoboka ko habonekamo imbogamizi ariko turimo gushaka ibishoboka byose intego yacu ni ukuba aba mbere kandi twateruriye hamwe twarabyumvikanye twese twarabiganiriye ko inzego zikurikirana turizera neza ko nta nkomyi izazamo ese aba bayobozi ko bagenda barangarana aba baturage bo babiterwa n'iki cyangwa se bimeze gute aba ni abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari mu mirenge itandukanye mu karere ka Kamonyi igendanye n'imyanya ya nyuma dufite ingamba z'uko tugiye guhindura tukabikosora cyane kuri icyo kigendanye n'amaraporo hari byaterwaga nuko nta mashine dufite umuntu akiyeranja agatira tukajya mu masiberi cafe ariko ubu ibyo byose bigiye guhinduka umuntu iyo yiyemeza nta wifuza kuba uwa nyuma turifuza dufite ingamba zo kuba ba mbere kuko gahunda dufite niyo gukora cyane kandi ibitagendaga neza byose tukabikosora izi mashini zizadufasha mu gutanga serivisi zihuse ku buryo urabona hari igihe umuntu yashoboraga kuza aje kwandukuza nk'umwana nk'umuntu wapfuye ukaba wamubwira urugendo uzagaruka ejo ariko uyu munsi akazi twakoraga mu minota wenda nka 40 tuzaba tugakora mu minota 10 icyo gihe rero serivisi ndetse n'iyo mitangirwe ya serivisi RGB ntabwo izongera kuturankinga gutyo nubwo aba bayobozi ku bufatanye na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'aka karere ka Kamonyi bafashije abayobozi b'inzego z'ibanze kubona ibi bikoresho bifasha mu kazi abaturage nabo ngo bagakomeza gutaka byaba bibabaje niba ari uburangare n'ubunebwe baba bagira gusa ni ugutegereza niba amagambo cyangwa imvugo ariyo ngiro mu by'ubuyobozi bwavuze ko bugiye gukora kugira ngo abaturage bahabwe serivisi nk'abandi ku nkuru y'abaturage bataka ko bahabwa serivisi zitanoze neza uko bikwiye mu karere ka Kamonyi ubuyobozi bukavuga ko umwanya wa nyuma bwawuteye umugongo bugomba gufata umwanya wa mbere bafasha aba bagitifu tugari kubona kompiyuta ariko abaturage bakavuga ko bakomeje kugenda bahabwa serivisi zitanoze nari yiseretse nawe irusha amaboko Obtien TV Amakuru havugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cy'u Burundi aho grenade yatewe mu ijoro ryo kuwa kabiri tariki ya 22 Ukuboza mu nzu yerekanirwagamo sinema mu mujyi wa Bujumbura yakomerekeje abagera kuri 16
Iyo grenade yatewe ahagana saa yine n'igice z'ijoro muri komine ya Mukaza nk'uko ikinyamakuru iwacu cyabitangaje. Inzego z'ibanze zavuze ko wateye iyo grenade ashobora kuba ari mu bari mu nzu yerekanirwagamo sinema, bagakeka ko byakozwe hagambiriwe ibikorwa by'ubujura cyangwa ubundi bugizi bwa nabi. Renova Sindayiheba uruhagarariye komine Mukaza yavuze ko iki gitero kibabaje ko kibaye hashize iminsi mike. Hemejwe ko inzu zerekanirwamo sinema zifungwa hagamijwe kurwanya ubwandu bw'icyorezo cya COVID-19. Abakomeretse bose nta kibazo gikomeye cy'ubuzima bafite nk'uko inzego z'ibanze zibivuga. Mu kwezi kwa cyenda kandi uyu mwaka nabwo abantu babiri bari bahitanywe n'ibisasu bya grenade byatewe Bujumbura, hategerwa imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ndetse n'icyagabwe hafi y'isoko rya Yabe muri zone ya Bwiza. Mayandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, amatora ya perezida yateganyijwe muri Libya kuri uyu wa gatanu yasubitswe kuko umwe kuri mu gihugu kuri ubu tatuma aba mu mucyo. Komisiyo y'amatora yatangaje ko amatora yigijwe inyuma h'ukwezi akazaba ku itariki ya 24 Mutarama umwaka utaha 2022, akaba ari umwanzuro wafashwe nyuma yo kubiganiraho n'Inteko Ishinga Amategeko nk'uko BBC dukesha inkuru yabitangaje. Hashize igihe hari ibibazo by'umutekano muri Libya no kutavugaho rumwe kw'abakandida biyamamariza umwanya wa perezida. Libya biri mu mvururu zakurikiye irikwa n'urupfu rwa perezida Muammar Gaddafi wayoboye igihugu imyaka isaga 40 kugeza mu mwaka 2011. Mu byatumye amatora atabera igihe harimo n'urutonde ntakuka rw'abakandida bagomba kwiyamamariza kuyobora Libya kuri ubu rutaratangazwa. Komisiyo y'amatora yari yaranze kandidatire ya Saif al-Islam umuhungu wa Muammar Gaddafi, ivuga ko atujuje ibisabwa ariko abanyamategeko be bavuze ko urukiko rwatesheje hagaciro uwo mwanzuro. Ntiharamenyekana kandi niba General Khalifa Haftar uyoboye ingabo zitavuga rumwe na leta nawe ari mu baziyamamariza kuyobora iki gihugu cya Libya. Kiri mu makuru twabateguriye twakire mugenzi wacu Jire Craig na bageze incamake z'amakuru avuga mu mikino. Jire wiriwe neza. Wiriwe neza Fabiola. Mu mikino haravugwa iki? Mu mikino harimo haravugwa shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda, aho ikomeje ku munsi wayo wa 10. Ku munsi w'ejo hari mikino yakinwaga, aho rero ekipe ya Rayon Sport yatsinze ekipe ya Police FC igitego kimwe ku busa. Ekipe ya PFC iza kunganya n'ikipe ya Etoile de l'Est ibitego 2-2, mu gihe kandi izindi matches zabaye ekipe ya Musanze yatsinze ekipe ya Marine inyagiye ibitego 5 byose kuri kimwe. Mu gihe kandi indi match none yabaye naho ekipe ya Etoile Prito ekipe ya Tenser yatsinze Gicumbi ibitego 2, mu gihe kandi none ekipe ya Gorilla yatsinzwe na Mukura igitego kimwe kubuza. Kuri ubu ngubu ekipe ya Gasogi United ni umukino umaze gutangira irimo irakina n'ikipe ya Ice Gari, mu gihe Espoir iza gukina n'ikipe ya Bugesera, Kiyovu Sport igakina n'ikipe ya Rutsiro. Tuvuye aho ngaho rero turaza kunyarukira mu yandi makuru nanone arimo agenda avugwa, aho bita Adil Erad Mohamed ni ndetse n'abatoza bamwungirije batagaragaye ku mukino ekipe ya APR FC ku munsi w'ejo yakinaga n'ikipe ya Etoile de l'Est, cyane cyane yuko byavugwaga yuko ngo arwaye COVID. Gusa umutoza wungirije cyangwa se w'abazamu watoje iyi match ni mugabo Alexis, akaba yaratangaje yuko ngo barugeze ikibazo cyo munda. Gusa bikaba bivugwa gutyo, mu gihe kandi uwo bita Bishira Latif, uyu nguyu rero Bishira Latif uyu nguyu yari kapiteni w'ikipe ya AS Kigali, gusa nyuma yuko Eric Nshimana yambuye ikipe ya AS Kigali gahabwa Jimmy Mulisa yese avuga ati Haruna Niyonzima ni ugomba kumbera kapiteni, akaba yagira ibyo amfasha. Haruna Niyonzima rero niwe wahawe igitambaro cy'ubu kapiteni. Turaza kunyura ku bita Kayumba Soteri, aravuga ko ngo nubwo ikipe ya Rayon Sport itari yamwishyura amafaranga imurimo byanga bikunda, ariko ngo yizeye yuko bazayamuha, cyane cyane ko bavuga ku buyobozi bwabimwijeje. Arahiri ku munsi w'ejo yakinaga umukino wa Super Coupe n'ikipe ya Raja Casablanca, imwe yatwaye CAF Champions League, indi yatwaye CAF Confederation Cup. Mu gihe rero
iyi match yarangiye ari igitego kimwe kuri kimwe ariko Jacques Sabrak iza gutsindwa Arheri iza kugitwara kuri penalty 3-5 mu gihe kandi tuza kuvuga kuri Cameroon yamaze guhamagara abakinnyi bayo izifashisha mu gikombe cya Afrika turanyura kuri preselection y'ikipe nundi ya Egypte cyangwa se ya Misiri nayo yamaze kuba ihamagarwa mu gihe Kabadia warayavuze ko yo hari abandi bakinnyi agomba kuganira nabo akabasha kuba yabaza na Ligue 1 ku munsi w'ejo yaririmo ikomeza aho ama equipe nka Paris Saint-Germain ama equipe nka Monaco ndetse Paris Saint-Germain yaranganyije equipe nka Olympique Lyon nayiranganya Olympique de Marseille nayo iranganya mu gihe kandi tuza no kunyarukira mu gihe cy'ubwongereza tukareba Carabao Cup ku munsi w'ejo yaririmo ikinwa equipe ya Brentford yaje gutsinwa n'equipe ya Chelsea mu gihe kandi undi mukino wabaga naho equipe ya Liverpool yatsinze equipe ya Leicester City kuri penalty mu gihe umukino wari warangije banganya ibitego 3-3 mu gihe Tottenham Hotspur yatsinze equipe ya West Ham mu gihe kandi bahise banatombora uko ama equipe azahura semi-final equipe ya Arsenal na Liverpool zizaba zicakirana mu gihe equipe ya Chelsea n'equipe ya Tottenham nazo zizacakirana Jonathan Ikone mu masaha make yamaze kuba agera mu mugi wa Florence ari mu gihugu cy'u Butaliyani hagiye gusinyira equipe ya Fiorentina avuye mu ikipe yari mu gihugu cy'u Faransa Ferran Torres nawe na masaha make y'ubundi akaba yakurekanwa nk'umukinnyi w'ikipe ya FC Barcelona avuye mu ikipe ya Manchester City mu gihe Romero Lukaku na Callum Hudson-Odoi bamaze kuba bagaruka basanga noneho babapimye basanga COVID-19 ntayo bagifite Ousmane Dembele mu nzira zisinya amasezerano mashyashya nyuma yuko yifuzwaga n'ama ikipe agiye atandukanye gusa Xavi yamubwiye yuko ngo ari umukinnyi yifuza kandi ashaka kuzagendera aho makuru yandi uburyo burambuye ni ku isaha y'isasa ku isaha y'isasa bani baze gucikwa reka ngushimire Jile mukoze cyane Fabiola reka nshimire kandi mwese twabanye muri aya makuru nshimira Jeff wamfashije ku buhanga bw'ibyuma reka mbararikire komeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye mbibutsa ko indi gahunda y'amakuru ku isaha ya 12 aho tuza kubageza inshamake z'amakuru no ku isaha ya 3 z'umugoroba hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa tukomeze twirinde COVID-19 dukaraba intoki n'amazi meza n'isabune twambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi tutibagiwe kwikingiza kuko inkingo burya n'ubuzima mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda